ububabare n'indwara y'imyumbati iterwa n'agakoko ko mu bwoko bwa virusi bita cassava brown streak virus, ikaba ari inzitizi ikomeye cyane yo kubona umusaruro w'imyumbati mu gihugu cyacu. Iyi ndwara yibasiye imyumbati cyane muri iyi minsi, ku buryo hatagize igikorwa iyi ndwara ishobora guca bamwe ku buhinzi bw'imyumbati bwari butunze benshi mu gihugu. Mu kiganiro cyacu cya none tugiye kurebera hamwe uburyo twarwanya indwara kugira ngo tubashe kugabanya ubukana bw'iyi ndwara ndetse ibe yacika burundu, dore ko muri iyi minsi ari icyorezo gikomeye. Muri iki gihe hari uburwayi bushasha bw'imyumbati bita kabore. Ni indwara yakomotse mu bihugu duturanye, kuko yagiye igaragara muri Tanzania kuva kera, igera na za Kenya na Uganda muri ibi bihugu bidukikije. Ni indwara rero iterwa na virusi. Ni indwara bita mu ndimi z'amahanga cassava brown streak disease, CBSD, cyangwa se strir brune mu Gifaransa. Mu Kinyarwanda rero bayita kabore kuko itera kubora kw'ibijumba hasi. Ndumva ni indwara ikintu nshyashya ugereranyije na indwara yo kubemba twari dusanganywe, ariko ubu ikaba imaze gukwira mu ahenshi duhinga imyumbati. Mu bikorwa byo kugenzura buri gihe dukurikirana iby'indwara n'ibyonyi, ndumva muri 2009 2010 niho twabonye ibimenyetso byayo bya mbere muri district ya Nyagatare mu murenge upakana na Uganda na za Kirehe muri Gahara. Urumva ni dukeka ko mu guhanahana imbuto nibwo wenda yageze mu Rwanda ku bantu baturiye imipaka, ugasanga natwe ivuye muri ibyo bihugu yiganjemo ikazagera no mu Rwanda. Indwara ya kabore ntiyari ikunze kugaragaza ibimenyetso cyane hejuru, ariko kuva itangiye kwigaragaza cyane abahinzi b'imyumbati bamaze kumenya uko ibi bimenyetso bimeze. Ushobora kwibwira ko bigoye, nyamara biroroshye cyane. Nitwa Ahishyize Prosper, nkaba ndi umufashamyumvire ku gihingwa cy'imyumbati. Hano tukaba turi muri Iyamu, ishuri ry'abahinzi mu murima ry'itsinda Abanyamurava. Kuri uyu munsi rero ndagira ngo banyamuryango mbasobanurire indwara ya kabore mumaze iminsi mwumva, kandi bamwe mwabonye mu mirima, ndetse tugiye kurushaho kugira ngo mbereke n'ibimenyetso byayo biyitera. Indwara ya kabore rero igaragarira ku mababi, ikagaragara ku ruti, ikagaragara no ku bijumba. Ndagira ngo mbereke, murabona aya mababi. Muzi neza ko igiti cy'umwumbati ari igiti cyiza kiba gifite amababi y'icyatsi kibisi, nk'uko twabibonye muri AESA. Iyo ubona igiti kibabi aba ari icyatsi kibisi, kiba kigaragaza ubwiza. Ariko murabona byonyine uko aya mababi asa. Ikindi cya kabiri, iyo urebye ukamanuka urasanga ku ruti rwaho igiti cyarahindutse. Murabona ibara ryacyo uko riteye, ni ibara rifite isura y'ikigina. Ikindi ni uko bigaragarira ku bijumba. Dore ikigaragaza ko indwara yatangiye kugaragara, murabona aka kantu k'umukara, aka ni akagaragaza ko umwumbati warafashwe. Murabona hano ububore burimo buratangira kugabanuka kugaragara. Murabibona rero ko no kuri umwumbati ariko bimeze. Nyamwakurikiye neza murabibona hano ukuntu bimeze, ndetse byahere na hano aho umwumbati utangira kugira ute gushorera. Murabona rero ko ikindi muzi neza ko ubushize mwarabibonye umwumbati wakize n'umwumbati weraga cyane. Byonyine ko warafashwe, ikigaragara watumye unadindira ku buryo murabibonye. Ubushize twabonyeho nk'imishoro irenga 30 mirongahe, byonyine byatumye n'umwumbati ugaragaza ko waranadindiye cyane, ntiwashoye. Ubwo urumva byo no gutanga umusaruro, ushobora gutanga umusaruro, none n'undi bimaze kugaragara ko nawo utangiye kubora kandi ntaho wari wagera. Uhereye ku mababi ku giti hejuru, amababi yacyo agenda aba umuhondo, ariko ntago bigaragara ku mababi yo hasi yashaje. Akenshi bigaragara ku mababi yo hejuru
nibyo bishaka kugaragaza ko imyumbati yarwaye kabore. Ntabwo ari ikimenyetso simusiga kivuga ko icyo kintu cyakwemeza ko ari kabore, ariko ni kimwe mu bishobora kugutera amakenga ukabasuzuma umurima wawe. Hanyuma ikindi, iyo urebye ku giti, ku mashami no ku gihimba cy'igiti, ubona hari ahantu hagiye hasa n'ahaboze hajya kwirabura, ariko nacyo ntabwo kiba ari ikimenyetso simusiga, ahubwo ni bimwe mu bikwereka ko ushobora gutekereza icyo kintu. Kuko akenshi ibyo bishobora guterwa n'urubura, bishobora guterwa n'uko habaye klima yabaye mbi hakaba izuba ryinshi, ariko iyo ubibonye utangira gutekereza ibyo. Iyo umanutse ku giti rero ukagera hasi aho imyumbati ishorera imizi, naho ushobora kubona hasa n'ahirabura. Ariko nabyo ntabwo biba bihagije gusa ngo uvuge ngo umurima urimo kabore, ahubwo ikimenyetso simusiga ni uko ugerageza gucukura ku giti ugakuraho umwumbati ukawucamo kabiri, imbere mu mwumbati niho usanga ikimenyetso cya kabore kigaragara. Iyo ugeze ku mwumbati rero, imbere muri wo haba harimo ahantu hirabura. Urugero nk'uyu nguyu, haba harimo ahantu hirabura, ariko no kwirabura gusa ntibihagije, ahubwo usanga ubwo bwirabure bwaragiye busa n'ubwuma bikagaragara nk'ibirimo ifu. Ukabona uko kuntu hirabuye hanumye, ukabona harimo ikintu gisa n'ifu. Ibyo rero bihita bikwereka ko ari kabore, kandi kwirabura kwawo ntabwo biba biri ahantu hamwe gusa, bituruka ku mwumbati aho utangirira bikazamuka bikagera n'aho urangirira. Nk'uyu nguyu urawubona uko umeze ubu, ahantu hose ibi bintu biragaragaramo. Kandi nanone kimwe navugaga, n'aha ngaha biragaragara, bituma rero uwo mwumbati umenya ko urwaye kabore, kandi iyo ubibonye nta kindi kimenyetso kiba gikenewe kuko wamaze kubona ko imyumbati yaboze. Kwirinda indwara biroroshye cyane iyo ukurikije ibisabwa, twabasha kuyikumira ku buryo itongera kutwinjirana. Gervais Gashaka, umushakashatsi ku gihingwa cy'imyumbati, asobanura uko iyi ndwara twayirinda. Nk'uko twabivuze, ni indwara iterwa na virusi ku buryo ikwirakwizwa hakoresheje ingeri zavuye ku giti kirwaye mu murima urwaye, kuko ni virusi iba iri mu giti. Hari abavuga bibaza ko aho bakuye imyumbati yarwaye, ese ubonye imbuto nzima wakongera ukayiteramo? Kuko virusi ntabwo iba mu gitaka. Hari izindi ndwara wenda ziterwa n'amabakteri nka kirabiranya. Iyo dukangurira abahinzi gukora isimburanywa ry'ibihingwa rotation, ariko izi ziterwa na virusi ni ukuvuga ngo ibiri mu ngeri, iyo ukata ingeri rero ukongera ugatera iyo irwaye, n'ubwo buryo butuma ikwirakwira n'aho itaragera. Ni ngombwa rero kuzirikana aho imbuto iva, kuko ari bwo buryo bwa mbere cyane bukwirakwiza uburwayi. Icya kabiri, hari n'udusazi tw'umweru natwo tugira uruhare mu gukwirakwiza iyo virusi, two bita Bemisia tabaci. Iyo rero ni iyindi nzira yo gukwirakwiza, ariko cyane cyane tudafite aho tuvoma virusi, dufite imbuto nzima, urumva virusi ntaho utwo dusazi twayikura. Iby'ingenzi rero ni ugukoresha ingeri nzima zivuye ku biti bitarwaye. Ubwo ni bwo buryo bwadufasha kwirinda ko ikwirakwira n'ahandi itari. Uburyo bwo kurwanya indwara ya kabore, uburyo bwa mbere bushoboka umuhinzi yakwifashisha ni ukwirinda gutera imbuto yagaragaje biriya bimenyetso twavuze haruguru, bigaragara kuva ku mababi, ku ruti, kugera ku bijumba. Iyo mbuto ukirinda kuyitera igihe uri mutoranya imbuto yo guhinga mu murima wawe. Ikindi ushobora gukora igihe usanze ya ndwara yagaragayemo kandi ikiri mu murima, ni uko urandura igiti cyose cyagaragaje ubwo burwayi, ukaba ushobora kugitaba ahantu mu cyobo kirekire ku buryo kitazongera kuba cyakanduza imyumbati yo hejuru, cyangwa ugafata ibiti byagaragaje iyo ndwara ya kabure ukabitwika ku buryo iyo ndwara wizera burundu ko itazongera kuba hafi y'imyumbati yawe. Ubwo ni bwo buryo ushobora kwifashisha urwanya indwara ya kabure. None banyamuryango, murabona yuko iyi ndwara ari indwara yihuta cyane kandi ya iri kwangiriza iki gihingwa cy'imyumbati. None ndagira ngo inama nabaha ni uko tukimara kubona iyi ndwara muri uyu murima wacu n'imirima yacu dufite, nuko inama nabaha ni uko
twakwihutira kuyikura tukayirandura ibiti tukagenda tukabitwika ikindi nuko mu guhinga uyu murima bitugomba gukurikiza gahunda yo gukora isimburanya y'igihingwa niyo twabona indi mbuto nziza ntawe tushobora kongera kuyisubiza muri uyu murima twahinze mu imyumbati ahubwo twashaka uburyo dushyiramo ibinyampeke cyangwa se ibinyamisogwe by'imbuto nziza tuzi batwegereje ziri hano hafi ku bantu batwegereje imbuto nziza ikindi nuko twakwirinda gutera imbuto tutazi aho iturutse itutizeye cyane ko muzi neza ko dufite ikigo kishinzwe ubuhinzi RAB icyo kigo rero gifite abashakashatsi ku gihingwa cy'imyumbati abo nibo bashobora kuduha kutwerekera neza aho imbuto yizewe no mu murima yavuyemo kuko izaba yarapimwe none tugatera imbuto yizewe nagira ngo niba hari utasobanukiwe neza mu byo maze kubasobanura mu bimenyetso cyangwa se mu nama ni umwanya wo kugira ngo mutange ibitekerezo turusheho gusobanukirwa murakoze nk'ikibazo nashaka kugira ngo mbaze ni uko nk'hano twajyaga dutungwa cyane cyane n'imyumbati ese ubu nirikwamara kuyimbaguza biraza kugenda gute tuzatungwa n'iki komo n'imyumbati ariyo yari hano cyane cyane ariyo yari tugize nibyo koko nk'uko namaze kubabwira mwa kiriya kigo cya RAB harimo abashakashatsi barimo bareba suzuma neza imirima ishobora kuba twayibonamo imbuto nziza twizeye iyo rero hari amakuru menshi tushobora kubagezaho ya buri munsi turamutse tubonye iyo mbuto nziza yizewe tuzabagezaho ayo makuru kandi tubereke n'uburyo iyo mbuto twayitera icyo ni kimwe ariko ikindi cya kabiri mu gihe tubona ko nta mbuto tubonye muri uyu murima mu yindi mirima y'imyumbati nabagira inama yuko muri ya gahunda n'ubundi yo gusimburanya isimburanya bihingwa cyane ko mwarimu uzi ko hareba mu bafite akamenyero ko gusubiza mu imyumbati ayivuye nabagira inama yuko natwe ahubwo twashaka uburyo tubona imbuto zindi z'indobanure z'ibinyamisogwe cyangwa se ibinyampeke nk'ibigori kugira ngo nabyo tubihinge neza kandi dukoresheje inyongeramusaruro imbuto nziza kandi nabyo bizaduha umusaruro ukwiye ku buryo twejeje ibigori ndetse byanadutunga nk'uko twabibonye indwara ya kabore iyo yafashe imyumbati irangirika cyane kugeza ku kigero udashobora kugira icyo ubonaho ni byiza kuyirinda kare uhereye mu mbuto dore ibyo umushakashatsi atangamo inama ya mbere twagira abafite uruhare mu buhinzi ni uko imbuto yaziva ahantu hizewe ahantu hagenzuwe ku buryo iyo ndwara twagerageza gukumira kugira ngo idakwira n'ahandi hose hari inzego zishinzwe kugenzura imirima y'abatubuzi b'imbuto ku buryo aho hizewe nk'uko twavuze kuko iba mu ngeri ikava ahantu hasuzumwe neza bigaragara ko uburwayi budahari ikindi ni ukongera amahugurwa ku bahinzi abatubuzi b'imbuto abafatanyabikorwa abamamaza buhinzi n'abahinzi ubwabo ku buryo bayimenya erega ntabwo warwanya ikintu utazi ugomba gusobanukirwa ibimenyetso by'indwara biteye bite kugira ngo ubashe no kuyirinda mu bahinzi haba abatubuzi b'imbuto cyane cyane ku buryo bakurikirana imirima yabo mu gihe babonye ibimenyetso twatwerekanye icyo giti bakakirandura bakagita kure ku buryo imbuto yaziva mu mirima itarwaye ikava ku giti ingeri ikava ku giti kitarwaye izo ni inama z'ingenzi zazadufasha ku buryo twakumira no kurwanya indwara twibukiranye ku bimenyetso by'iyi ndwara ku mababi umwumbati ugira ibara ry'umuhondo ku mitsi y'amababi ariko amababi ntabwo yikunjakunja ariko ibyo bimenyetso ushobora kutabibona jya ku giti cy'umwumbati ahagana ku musozo wayo hejuru ubonaho utubara tw'umukara wagana hepfo ukabona igiti gifite ibintu bimeze nk'inkovu ibijumba byayo rero bihita bigaragaza ibimenyetso ku buryo budasanzwe
bigaragaza ibibara by'ikigina imbere, bigatuma imyumbati itangira guhinduka. Ibuka kandi ko kabore nayo uyirwanya ukoresheje imbuto iturutse ahantu hizewe, ugenzura kenshi umurima ukareba niba nta bimenyetso bigaragaramo. Twika ibiti n'ibindi bisigara nyuma yo gusarura. Ita ku nama rero, utwika ibiti byose byagaragayeho ibi bimenyetso. Wirinde kandi gutera imbuto byagaragayeho. Zirikana kandi ko ugomba gutera imyumbati ivuye ahantu hamaze gukorerwa ubugenzuzi.